Ingimba, ndi ingangari ibereye ingabo, ndi n'ubukombe bashimira imyato, ndi rukinga rw'inkomere, ndi inkuba y'imirindi imenaga bavuga isonga, ingabo zinikanga urugamba imbere gutebuka, ndi rukibago mu mahura, rugamba ngaritabara iryo songa muz'umutwe. Ndaje rugamburuza abanyingi, intongore nkiza ubwoba rukaba uyisonga, ndi rwangiza mirere rwa muhanda wa ngabo, ndi umuhanga w'umuheto, umwanzi yaje arangamiye isuri ndamurasa arisenya, ntiyasukirwa amazi inzira nayo arabisha bisobanuza abanyabwoba. Ndacyaya ndusha imbunda kuvugiriza, nkarusha inkota gukeba, ndi n'indikura abafozi nkaza murego sinimirwa ku rugamba, sinyasubira inyuma, mpora nsiganira gutabara mu imbere, ndi nyir'ingabo y'urugangazi, iyo numvise urugamba ruri andaje rwemaga umuhungu rusimbi rwa gisore, rusera rw'imfizi, rukara rw'ubukombe, inshongore nsize ubwoba, sinshidikanya mu b'ingenzi. Nahuye n'umukinzi mu karubanda, mwambura umuringa mwambika umurinda, ageze ngo arafata bunyago ati ndagukumbanya nk'igikenyeri mu biraho, ndawunyanyagizaho inama, yemwe arahesha ahinduka imyenge n'uburakari bumusabye, mbona amasunzu yamenye isamba, akoma igituza agira ngo niti imitana rero ati kano nawe mukuru wa rutarinda muri mirongo, ndagatesha ibiryo kabyiruka. Anajya nta rwema rwo mu basango, ni muto udatoba utwono, ni gato katanyaganywa, ni mutanguha, ni gutamika indi n'isasu barasanyi bakwe nagusharira mbirusha intare gukotsa, mbirusha umunyotwe n'ingwerekeza y'inkwayiragera hasi habaye ingeri rwema, nicumaho gatoya sinacubanganya ingabo yanjye, ndafora ndikwiza, ibitugu ndabigaza, impembe ndazihuza, arwema nkora mu mitara nibwira abatarazi nuko ukozwe mu byuma n'ukora mu byuma, ibyago ndakwambika ibyago. Bidusaba kubatiriza. Kabona n'uwafata imitsina. Agacuma cange aramanuka. Ingabo z'u Rwanda ku muheto. Ntiduteze kugajuka. Aragiye ku muheto. Umuziro ni ugususumira. Umubisha wese ku muhina. Ntibidusaba kubatiriza. Kabona n'uwafata imitsina. Amashuma cange aramanuka. Ingabo z'u Rwanda ku muheto. Ntiduteze kugajuka. Turasa gitwari twanga ubugwari, dore ko twerejwe mu mita, dore ni natwe bashabizi abashirabwoba, dufite imitsi. Ingabo z'u Rwanda ku muheto biramuteze RDF ku muheto. Umuziro ni ugususumira. Umubisha wese kumuhiga. Ntibidusaba kubatiriza. Kabone n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muheto. Ntiduteze kugajuka. RDF ku muheto. Umuziro ni ugususumira. Umubisha wese kumuhiga. Ntibidusaba kubatiriza. Kabone n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muheto. Ntiduteze kugajuka. Abayizi turirimbane iya mbere ukwakira, hari inyuma bazi iya mbere ukwakira, turirimbane twese. Iya mbere ukwakira uwa 90, twarose inzozi nziza ko tugiye kwambuka mu gitondo cya kare, twari dusesekaye ntawaduko imbere, wowe inkotanyi. Iya mbere ukwakira uwa 90, twarose inzozi nziza ko tugiye kwambuka mu gitondo cya kare, twari dusesekaye ntawaduko imbere, oye inkotanyi, Kagitumba yishiwe. Umutana wafashwe. Nagatuna yishiwe. Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoye, oye inkotanyi, Kagitumba yishiwe. Umutana wafashwe. Nagatuna yishiwe. Ibirunga byafashwe, Mwegere twayitoyemo. Inkotanyi. Ingabo za muvoma ubwo zirahurura, zidukubise amaso, zikizwa n'amaguru. Habyarimana nawe yerukanye Behogo, atakira abazungu ngo bamuhororere. Kagitumba yishyuwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishyuwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayituyemo. Inkotanyi. Kagitumba yishyuwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishyuwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayituyemo. Inkotanyi. Barunyunyusi nabo ngo barite mu gutwi, bati: "Nimuhurure tubuze umugaragu." Ubwo barahorora intwaro zikomeye, abenshi bo muri bo bariwe n'ibyanira. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. Twifuza Ruhengeri, tubohora baboshye, abenshi bo muri bo bataha mu Nkotanyi. Amajoro rezime komanda biseruka muvunanya mbona abandi Inkotanyi. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. None Habyarimana, ko mbona ucitse intege kandi ntakarakorwa ngo dutaye Kigali, Rwanda rw'Abanyarwanda, dukuremo iyo misho, Inkotanyi z'amarere zizarwomora. Kagitumba yijiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yijiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Nagatuna yishiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. Tuzinane hari inyuma, tuzinane. Bashimiye mbikuye ku mutima mwarimwe ubu twari mwagize mukabohora u Rwanda. Mwari ntabwo mwigeze muwunga inshingano, urwo rugero rwiza tuzarukurikiza. Uwa 1 Ukwakira 90 ni mwebwe mwari mwafashe iya mbere. Inkotanyi z'amarere, Umutara mwawufashe vuba, Ruhengeri mubohora imvamahanga arabimenya. Mwari mwarimwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza, Ikivi mutushije tuzajya. Mwari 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 mwarimwe oye, mwasize umurage mwiza, mwerekanye abo turi bo, mwari turabashima. Ikivi mutushije tuzacyusa. Asante Leta Rwigema na Kayitare, Mico n'Abonyenyeze, Rutamazire y'abayingana, imazi imena n'ingenzi mwenda beboka. Reka mvuge ibigwi byanyu, mbivuge cyane. Mwarimwe mwasize imiryango yanyu, mwegore miheto. Kugira ngo muhagarike jenoside n'abahejejwe ishyanga n'ababatahewayo. Icyo gihe ndabyibuka, ntibyari byoroshye, mwiyanganiye imbeho yo mu rugano. Izuba ryishe intwari ntabwo ryabakangaga. Mbashimiye ubwo butwari bwagize ntwari, Ntwari, ntwari mwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza, n'ikivi mutushije tuzagira. Ntwari, ntwari. Ntwari, ntwari mwe mwasize umurage mwiza, mwerekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, n'ikivi mutushije tuzakiza. Yeah. Oh. Nyuma yo kubohora u Rwanda twakomeje kurenda uwo busugire bw'igihugu n'abavuka Rwanda, ubumwe n'ubwiyunge twunga Abanyarwanda. Ibidashoboka turabishobora, amahanga arumirwa. Impunzi zabujijwe gutaha tuzicyura ubwo, ari nako duhanganye n'uwasize ahekuye u Rwanda. Ibi byose mwari ni kubw'umurage mwadusigiye. Muruhukire mu mahoro, tuzahora tubibuka. Ntwari, ntwari mwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza, ikivi mutushije tuzagira. Ntwari, ntwari mwe mwasize umurage mwiza, mwerekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, ikivi mutushije tuzagira. Ntwari, ntwari. Ntwari, ntwari mwe mwasize umurage mwiza, berekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, ikivi mutushije tuzacyusa. Bahugere rwose, tuzinane, tuzinane. Ikivi mutushije tuzacyusa.